muyimbayinde mutambuke muze dusuhuzanye kuko iminsi ni myinshi. Yezu Kristo akuze iteka ryose. Mukomeze mwicare mugubwe neza. Hano mu muryango wa Sirasi ni amahoro n'ibyishimo. Ndagira ngo rero ubwo naberetseho mwicara n'umuryango muri kumwe, ndagira ngo mwicaye mwatekanye, nimumara kuruhuka umwanya w'ijambo muratubwira ikibagenza muri uru rugo. Murakoze, murakagira imana. Murakoze Damascene, twaruhutse bihagije cyane cyane igihe twakurikiraga igitambo cya misa. Umugisha waduhaye rwose ufite imbaraga. Ndatinze rero nk'uko padiri mukuru mu gitambo cya misa yabikomotojeho ko hano hari ibirori by'imvurirane, muri byo hakabamo umwanya wo gushimira uyu muryango wa Habiyaremye Sirasi ku bikorwa by'urukundo wakoreye abo mpagarariye ndetse n'abandi batari ari abari hano n'abatari hano muri bya bihe by'amagi byo mu 1994 kugira ngo nza kugera ku butwari bw'umuryango wa Sirasi. Kandi bambwiye ko iyo tuvuga Sirasi tuba tuvuga no kwa Bakaramo, barafatanyije no kwa Manuel Ngira abakunzi. Uyu munsi ni Sirasi bahagarariye, ni nawe wagendaga panga na bya bihe byari bitoroshye. Narindi kuvuga ngo mbere yo kugera kuri Sirasi ngaruke gato ku mateka ya muntu. Kuva Imana yarema muntu imukunda ndetse imukunda cyane, ikanahitamo umuryango w'igihugu cya Israeli kugira ngo igibonaho inyuza ubutumwa bw'urukundo rwayo. Mu mateka ya muntu twagiye dusangamo ibigeragezo byinshi cyane. N'ibyo bigeragezo rero muri ibyo bihe Imana yagendaga yohereza intwari yo gufasha abantu. Aha twavuga nk'umuhanuzi Isayasi, kandi iryo somo rya mbere bavuze none, abwira abantu ati mwumvise ijambo ry'Imana ko ariho muzagira amahoro, ko ariho muzagira imigisha, kandi mutaryumva ko muzagira akaga. Niko byagenze rero, benshi ntibabyumvise. Muribuka igihe cya Aburahamu, igihe cyaje kugera umwuzure wa Sodoma na Gomora. Ariko cyane cyane undi nibuka ni Yeremiya, umuhanuzi Yeremiya arira akarira ati ndi kureba Israeli igiye kuba amatongo, nyabune mwaretse imitima mibi, nyabune akarira akikunanga mu mukuru. Ariko abantu ntibabyumva, ariko wanze kumva ntabwo yanze no kubona. Bikajya kutwibutsa Bikira Mariya ikibeho mbere ya 94 ibyabaye yari yarabivuze, ariko abantu tunangira imitima ibyatubayeho mwarabibonye 94. Tugakomeza buri gihe hagoma intwari, tukibuka Musa akura Abayisiraheli mu Misiri, bamwe bavuga muri Egiputa, ukuntu bari baragize ibyago mu bucakara, ariko ibyago bahagiriye, ariko bakoze intwari Musa ku buryo yabumukije inyanja itukura, abageza mu gihugu cya Kanani, ndavuga Kanahani, cya gihugu Imana yari yasezeranyije Aburahamu. Dukomeje nyuma y'uko Yezu Kristo aza kuducungura, ngiye ndi kwivugira ku bantu. Turibuka hari isomo none badusomeye rya Pawulo Mutagatifu.
Pawulo mutagatifu na ba Petero n'izindi ntumwa muzi urwo bapfuye bari kwigisha abantu, bazize ko bari kwigisha urukundo rw'Imana. Mu isomo badusomeye none aho Pawulo yavuga ati ibindi biremwa byaremeye gufasha muntu bikageraho bigashanguka, ariko umuntu yaremeye kuba umwana, abantu baremeye kuba abana b'Imana. 94 hari ibiburabwenge byajya kwica abantu, niko mbibona, bakavuga ngo n'Imana yarabatanze, ngo nimuyice n'Imana yarabatanze. Kandi muri Bibiliya nako mu ijambo ry'Imana handitse ngo abantu baremeye kuba abana b'Imana. Ba Pawulo mutagatifu n'abandi kugeza hari n'abatagatifu tuzi bagiye baba intwari muri ibyo bihe bikomeye. Tugiye mu mateka y'u Rwanda tukavugamo nk'abantu b'intwari, navuga ari umugore witwa Robwa. Robwa ni umugore yagiye ku rugamba, ariko ni umugore bari kwagura u Rwanda, bamushingiye mu gihugu bazatera. Umwami w'u Rwanda yamushingiye mu gihugu bazatera, yemera kujya gushingirwayo, agakora n'amayeri. Umugabo yajya kumwegera ati yo ntunyegere ndi mu mihango, akamwereka agatambaro kariho utuntu dutukura kugeza ubwo bateye igihugu kiraguka. Ubwo nashaka kuvuga ubutwari. Hari undi mukobwa witwa Ndabaga yaremeye, yari umukobwa yaratangiye kuba umwangavu, ariko yaremeye amabere ye barashiriza kugira ngo igituza cy'ikibere nk'icy'umuhungu. Yemera kuba impenebere kugira ngo acungure se ku rugerero. Ise nta muhungu yari yabyaye ngo ajye ku rugerero. Umwana w'umukobwa ati data agiye kuzahera wenda iyo se akiba yaguye ku rugero ashobora no kumukurikiza. Wenda yaremeye amabere barashiriza kugira ngo ajye gutabara se. Dukomeje tugiye hafi, amateka y'u Rwanda nayo arimo ubutwari bwinshi, turaza kugera no kuri ba Sirasi n'umuryango wa Sirasi. Tugiye hafi rero turibuka Gisa Fred Rwigema washoje urugamba rwo kubohora igihugu, aritanga hamwe n'abandi bari kumwe, ariko uyu munsi amaraso yabo niyo uyu munsi dukesha umutekano. Ubwo dukomeje, ubwo twavuga nyakubahwa Paul Kagame wakomeje urugamba agahagarika jenoside, agatahura abantu bari bamaze gushwiragira muri Kongo. None uyu munsi twese tukaba dutekanye, twishimye, twunze ubumwe muri iki gihugu. Paul Kagame rero hamwe n'abari bafatanyije ku rugamba barwanya intambara y'amasasu, ariko bafashijwe n'abantu bameze nka ba Sirasi. Aba ba Sirasi uyu munsi twita abarinzi b'igihango, barwanye intambara y'urukundo itari yoroshye, yashoboraga no kubahitana. Urugero twavuga ni uwitwa Niyitegeka Felicita waguye ku Gisenyi, yemeye gupfana nawe yari yahishe. Nihuse rero uyu mwanya abo mpagarariye bageneye umuryango wa Sirasi ni uwo kuza kuwushimira ubutwari yagize mu 1994 igihe byari bigoye, igihe cy'amage. Ba Sirasi rero ni benshi muri iki gihugu, ni nacyo dushima, na padiri yabivuzeho, ariko cyane cyane ivanjiri basomye, imbuto zaguye mu butaka bwiza, Uyu muryango wa Sirasi rero
ni imbuto nziza zabibwe mu butaka bwiza, bera imbuto z'urukundo. Aha kwa Sirasi abahabaye igihe kirenze umunsi umwe, ibyo twita kuhaba, bagera kuri 45. Hari abahaciye barara nk'ijoro rimwe bakomeza. Aba 45 nabahabaye kandi babakiriho, cyangwa se niba baranapfuye nyuma bakaba barazivurwa ikirago, ariko 45 bahabaye bahatinze bakaba bakiriho. Hari n'abandi 3 bahanyuze nka nyakwigendera Muzehe Buhura urutse kwitaba Imana, ni 3 baharaye nk'umunsi umwe bakomeza, ariko nabo baza kurokoka. Hari n'abandi bagera kuri 20 ndumva na 3 nabo bahanyuze, akabafasha uko ashobojwe bagakomeza, ariko bagera hirya basi Satani yari anze umunsi icyo gihe yari yabonye imbaraga nyinshi cyane, baza gupfa bagera kuri 23. Ariko Sirasi kubwe n'umuryango we ntacyo batazi. Wenda mbere y'uko nkomeza, abari hano muri ba bane navuze bakiriho bazima bahagurutse tukabareba bakabaramutsa, namwe mukabaramutsa, tukanashima Sirasi niyo twerekana n'ingero bahaguruka. Kwicara. Aba rero ni abahagarariye n'abandi batari hano. Igihe kibaye kitari gito, bakomeje gushimira uyu muryango, bakaza kuwusura abari kure, kandi umuryango wa Sirasi wakomeje kubabera ababyeyi, inshuti. Ariko igihe cyaje kugera barangajwe imbere n'umuntu witwa Jean Paul utari hano, umukuru wa Vicente, n'aba Emerita na Vicente baravuga batari ko gora tuvuga mu munwa ngo Sirasi turamushimira, cyangwa aho tubunyuze ngo turamushima ko yagize ubutwari, ntabwo bihagije nk'uko twabyerekana mu maso y'abandi, tukabyerekana ku mugaragaro. Nibwo umwaka ushize mu kwezi kwa 7 barikoze baza hano muri urugo, bazana kado zigiye zinyuranye zo gushimira uyu muryango. Uwo munsi basize babasezeranye, bavuze n'ijambo yuko babagabiye inka. Uyu munsi rero ijambo nyamukuru mfite kuvuga mu izina ryabo nuko iyo nka twaje kuyimurikira umuryango. Ndibwira ko niba bishoboka, nibiri hafi umwanya ugeze bashobora kuyerekana. Umuryango wa Sirasi, navuze ko mvuze umuryango wa Sirasi, bamvuze kwa Bakaramo, mvuze no kwa Manuel ngira abakunzi, Bernard ari hano, n'abahujene barahari. Iyo umwanya uza kuba uhagije, twari gutaraka, twavuga imivugo myinshi, ariko mu ijambo rihinnye muragahora mushimirwa, kandi byagaragaye muragahorana imigisha ikomoka ku Mana, irimo kugira urubyaro nkuru nguru rwizihiye umuryango. Muragahorana urukundo uko Imana yarubashyizemo, mukanarugaragaza mu bihe by'amage,
nibwira ko uyu munsi muri iki gihe dufite cy'umutekano mwamaze kurukuba inshuro ntabara, ari nabyo bigaragazwa n'iyi mbaga tubona ibagaragiye. Ejo turi mu bukwe bwa Vicente, hari akaririmbo Vicente muze kugenda nindangiza mu karirimbo ka kandi ngo nimara guheza ubukambwe ngo muzagire inshuti zibakikije, ninjya gusoza uze kukagira. Ndumva aribyo nabifuza, muzahorane amata ku ruhimbi, muzahorane urukundo mukomeze mu rubibe no mu bane nk'uko mwabaye intangarugero mwese kandi muri hano. Tubifurije namwe uko mwaje kumushyigikira no kudushyigikira natwe, tubifurije kugira urwo rukundo rukomoka ku Mana Nyagasani. Murakagira Imana. Kazimiriwe, ni ukuri bongere bafashe bakumpera amashyi n'umuryango muri kumwe. Amateka ni menshi batubwiye cyangwa se twibukiranyijeho kuva mu ntangiriro ya muntu, uko umuntu yagiye ahunga rwa rukundo rw'Imana agashaka kwihindura bunyamaswa, kandi yari ikiremwa cy'Imana afite ubwenge kimwe n'Imana yamuhaye. Ndagira ngo rero muri uko gushimira ndabona yanka yaje Sirasi, nimuhaguruke n'umuryango waje kugushimira nawo nunyeganyege rwose, twegere iriya nyana bayitorereze ku mugaragaro, abasaza bivuge, bayivugira ibigwi, ariko ni ya yindi ikomoka ku rukundo, ni ya yindi ikomoka ku butwari, ni ya yindi yakomotse mu bihe bikomeye, kuko Sirasi atabaye ikigwahi. Uragahora uri intwari, uragahora ugira urukundo, no mu bihe bikomeye uzakomeza kwitanga, kandi natwe ukomeze kudusabira ubwo butwari, ababaye ibigwari tuzarushaho kuba intwari. Yitwa Impakabazi y'Impingane itwara shebuja w'impanza ruzabita mpunzi, ikaba imanzi muza Kagame. Yego guma. Yanyana n'imico myiza, yanyana ifite ubwitonzi, reka inabugire, nuko n'abayitanze nabo bafite imico myiza, nuko n'abayitanze n'abari b'imico myiza, abayihawe kandi nabo ni rukundo, nibakomeze bagubwe neza kandi nibakomeze barurukundo. Murakoze. Dukomeje kubashimira ko mutabaye tereriyo. Burya abana ni batatu, hari uwibwira, ari kubwirwa, akaba na tereriyo. Muri abo bana rero ko ari batatu, ni muri intwari kuko mwibwiriza.